izi ngenga bitekerezo za FPR-DMI yubakiyeho mu byukuri ni ngenga bitekerezo zirimo urwango rukabije twajyaga tubivuga kenshi ukabona abantu ntabwo mu byukuri babisobanukirwa neza ariko noneho kuva abacikacumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bari mu gihugu ndetse na bamwe mu banyamakuru bigenga bamaze kubona ukuri babasha gutumira abantu by'abanyamakuru nta nubwo bombaveba kuko abanyamakuru batumiza abantu bakavuga ibitekerezo byabo ntabwo rero umunyamakuru hari aho bahuriye n'ibitekerezo by'uwo yatumiye ibyo ngibyo byo ni n'ubuswa bwa Kigali yo kutemerera ibitangazamakuru ngo bireke abantu bavuge ibyo batekereza ariko noneho reka tugaruke kuri iki kibazo cya madamu Idamange ibyamugwiza Yvonne kuko iki kibazo cyazanye cyashyize hanze mu by'ukuri ubundi ibyajyaga bivugwa n'abantu bari hanze batari mu gihugu imbere kandi noneho biravugwa n'abacikacumu bagaragaza akababaro kabo akababaro kabo kugira ngo bakumve bakabahemba kubica no kubafunga ibyo nibyo Kizito Mihigo yazize indirimbo ye igisobanuro cy'urupfu burya ntuzanashakira ahandi urupfu rwa Kizito burya inkomoko yako ni kuri iriya ndirimbo kubera ko yasabaga ubumwe n'ubwiyunge no kugira ngo abahutu bishwe cyangwa se n'abandi bantu bishwe bahabwe uburenganzira bwo kwibuka ababo no kuvuga akababaro bagiye ari nabyo uyu mudamu Idamange yavuze mu by'ukuri ntabwo ari bishyashya ahubwo ni uko byamaze kubyimba mu mitima y'abacikacumu bari mu gihugu imbere kugeza aho baturika bakavuga akababaro kabo kugeza aho banagezaho harimo n'abiciwe n'abasirikare ba FPR Inkotanyi nk'uko Karasira Aimable yabitangaje avuga ko umuryango we ababyeyi be cyangwa se bamwe mu muryango we bishwe n'abasirikare b'Inkotanyi ubundi ibyo bintu nitwe twabivugiraga hanze tuvuga ayo mateka kuko tuyazi twayabayemo bikaba ikibazo cyo kuduhiga hano hanze ariko noneho kubona aka kababaro kagezaho uyu mubyeyi Idamange agezaho avuga ati nubwo mfite abana banjye bane nkaba mfite umuryango ntabwo umuryango wanjye uruta igihugu ntabwo umuryango wanjye uruta abanyarwanda ubu butumwa ibyo abantu batinya kuvuga bitumbye mu mitima y'abanyarwanda batavuga babaye ibiragi ngiye kubivuga mb'igitambo cyabo mb'igitambo cya demokarasi uyu mudamu n'intwari itangaje ku buryo nk'uko twabivugaga mu kiganiro ubushize yamaze kugera mu mateka y'u Rwanda bamwica bamufunga bamugira bate ariko Idamange Kizito Mihigo n'abandi ari aba abishwe cyangwa abo bakiriho bakibasha kuvugana bakarasira Aimable n'abantu bazajya mu mateka y'u Rwanda babaye intwari gutinyuka guhaguruka bakavuga ibitekerezo byabo imbere y'inyamaswa z'inkazi zirya abantu ikibazo cya kabiri gikomeye cy'ikinyoma cya FPR-DMI nk'uko imungu y'ikinyoma n'urwango byamaze gushegesha politiki y'abanyarwanda cyangwa se imitima y'abanyarwanda umuntu wese uvuze ibitagenda mu Rwanda akavuga ku bijyanye na jenoside bamugira umuhutu icyo kibazo cyo kuvuga ngo umuntu uvuze
bakamugize umuhutu ibyo bivuze iki icyo bivuze nuko mu byukuri abahutu iriya FPRDMI Kagame ibafata nk'abajenosideri bose bagatinya ari nacyo cyazanye kuvuga ngo bakuye wa moko kugira ngo bapfubiranye umuntu wese wagerageza kuvuga kwicwa ry'abahutu bishwe n'icyo gisirikare cya Kagame uko gupfukirana gushyiraho amategeko yuko ugize icyo avuga bamuhindura umujenosideri bamuhindura upfo bya genocide noneho rero bimaze kubabera umusaraba kuko noneho biravugwa n'abatutsi noneho ubu nabo barimo barabashakira kandi abatutsi babarekikape babacika tu barabashakira ibyaha ngo by'ingenga bitekerezo ya genocide idamange aravuga kubijyanye n'amagufa ibi bintu nabivuzeho imyaka myinshi nerekana ko no mu muco nyarwanda amagufa y'abanyarwanda cyangwa se y'abantu imibiri y'abantu itamanikwa ishyingurwa iki kikaba ikibazo gikomeye kuri Damage kuko yabivugiye imbere yabo bumva ntibabasha kubyihanganira ni nayo mpamvu bagerageje kunyica banyirukaho birabananira kuko Imana yanjye itari yantanga mu maboko y'izo nyamaswa Idamange yashiritse ubwoba avuga ibiri mu mutima we avuga n'ibiri mu mitima y'abanyarwanda video nakoze muri 2013 mvuga kuri ibi bintu by'amagufa y'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu n'inshuti amanitse hariya muri buriya bw'inzibutso naho niyo nigeze kuvuga nerekana uburyo ayo magufa bayataburura bakayaronga bakayasiga imiti ngo atagira watanze urugero rw'ababyeyi bawe n'abavandimwe mwari mwarahabye mu cyubahiro bakaba bataburuza ku ngufu watanze n'urugero rw'umutara ubundi bajya kota igitutu umuryango wawe ngo baze bakwamagane nk'uko nyine bakora nyine mu bugome bwinshi cyane Jonathan rwose ibyo ngibyo wanakwibaza ute se nanasobanuye ko n'imbwa iyo wasanze yaguye aho imbwa zipfira ku muhanda cyangwa imbwa bazikuraho bakazishyingura ariko wabona biriya bintu Joseph biriya bintu ni trauma ni agashinyaguro batera trauma mu bana b'abanyarwanda no kwigisha urwango hagati y'abana bavuka nyuma ya genocide bagenda bereka bati dore nk'abana b'abahutu bati dore ibyo bene wanyu bakoze byose bakabyitirira ubwoko aba batutsi bakavuga bati muramenye dore abahutu bazabamara dore ibyo bagize imiryango yanyu urwo rwango babiba nirwo twamye twamagana nta nubwo unakurikiye mu by'ukuri ukareba uru rwango rw'ababa nazi bo muri FPRDMI ukareba uburyo umuntu ugerageje kuvuga kuri iki kibazo cya genocide akavuga kuri biriya bintu by'amagufa ari mu bubati hariya wakwibaza ute se ni iyihe mpamvu ituma uwo muntu bahita bamushaka mu icyaha ko ari umuhutu ari nayo mpamvu bagiye gushaka ibintu by'inkomoko za Idamange baza baterateranya aho ngaho ngo bumvikanishe ko ari umuntu bivuze ko ari umujenosideri bivuze ko atari umunyarwanda ari umuntu ukwiye kumanikwa donc genocide égale umuhutu umujenosideri égale umuhutu wakwibaza ute se abahutu
batutu bapfuye banishwe na mbere yuko genocide itangira abahutu bapfuye tukiri mu ntambara kuva 90 yagiye bitangaza inshuro nyinshi yaba muri training wing ya Kivara Gishuru Karama Gabiro yaba abishwe mu ntambara mu bitero abishwe byumba Ruhengeri Gisenyi Gikongoro Butare Kibuye Cyangugu Kibungo ukibaza ute se abo ngabo bo ntabwo ari abanyarwanda ubwo ubivuze abaye umujenosideri none ubu ngubu babuze umurongo kubera ko abatutsi batangiye kugaragaza uko kuri ahubwo bitege n'abandi bazaza bavuge ntibafungure imiryango ya gereza batyaze imipanga yabo bice kuko ntabwo bazabamara ntibazahagarika abantu kuvuga ntabwo bazabica ngo babamare ibi bintu bigomba guhagarara nkaba rero muri make nashimira cyane mu by'ukuri abantu batanga ibitekerezo byabo bashiritse ubwoba naho ibyo bivuga ngo nta moko hari amoko arahari hari amoko yacu y'abahutu n'abatwa n'abatutsi ayo ni amoko asanzwe ntawe uzayakuraho wumvise rushyashya aho yibasiye ivone noneho yahawe uburenganzira bwo kunayakoresha ariko wasubira mu baturage wabivuga wundi atari uwa DMI bamubamba bamushyiraho icyaha cy'ingengabitekerezo y'ubwoko n'icyo gupfobya genocide noneho hakagaruka iyi ngingo y'ikibazo urebaho aba bantu babera abasazi mu mutwe ngo Yvonne idamage rya Mugwiza ngo yasurwaga na Madame Victoire Ingabire ngo agasurwa ngo na Gatanazi Etienne wa Lyoto TV ngo agasurwa n'umubavu TV Karasira Emabwe ukuri mbona noneho hakaza Ntaganda Bernard noneho bashyizeho n'umunyamakuru wa Voice of America Eric Bagiruwubusa icyo bishatse kuvuga hani cyane cyane baribasira Ingabire Ingabire Victoire ko ari muri kiriya gihugu bakaba baramufunze bakamufungura niba Ingabire arwanya leta akaba akorana n'imitwe yitwaje intwaro n'abapfobya n'abagira kuki batamufunga hari amategeko se ntiyafunguwe kuki batamufata ngo bamusubize Bernard Ntaganda bavuga ngo ariyitirira mu kinyamakuru ngo ariyitirira ngo ikinyamakuru ariyitirira ikinyamakuru ariwe wagishinze ariwe nyira ishyaka yashinze ishyaka na polisi ariyitirira bakariya mukabuna ntabwo bari mwambaye kuko ishyaka Yozefu ni ibitekerezo n'izina ntabwo bari twe kuko aracyarifite niwe warishinze niwe warizanye n'ibitekerezo bye abandi batwara iryo zina bagatwara iryo zina ariko iryo zina ni Bernard watangije ishyaka ni nawe nyirabyo ntibashobora kurimwambura tugane ku musozo tumaze isaha irenze hari icyo nagira ngo rwibute tugere kuri rushyashya ugeze kuvuga uti training wing wayibuze mu kanya ivuga ko bayiciraga abahutu niba numvise neza niko bimeze ariko ugize iki nyibutsa ko banabiyenzagaho nyine abo babicanye bari barize kwicara nyine mwebwe muje gusa ngo muje gutabara igihugu nyine kuza guhindura ibintu mu Rwanda abanyarwanda bakabana ariko bafite umugambi mubisha nyine basigaye berekana noneho basigaye byarabananiye guhisha babitaga ba Jean Claude Jonathan abacitse ku icumu
Yego. Babita ba Jean Claude ngo gushotera nyine ngo Jean Claude kugira ngo nyine uvuge bagukubita gafuze. Aha rero muri rushyashya niba nibenda aho ngaho. Ntabwo ari kudushotora. Na amazina yagaragazaga ko turi aho muri Francophone abantu baturuka mu donc bataturutse mu bihugu by'abangorofone. Impunzi. Urumva? No. Kuko ngo abatutsi bari i Rwanda basigaye mu gihugu. Bafatwaga nk'abahutu bari mu gihugu. Yego. Nta gaciro twari dufite natwe n'ubwo babonaga uri umututsi ariko bakubaraga nk'umuhutu. Bakibaza ngo kuki cyaho icyo nashaka kugeraho Jonathan nuko nyine naho muri rushyashya bari barakoresha bunga abo bahutsi baba francophone babaye mu Rwanda kujara mbere gatari n'umunyamakuru w'umuhanga ubona rwose yagiye muri rushyashya yingiye iri bivuga ya mahano Jonathan iyi rushyashya nyine ko hagiye gushira umwaka yirimo yayijyanywe mu birumvikana mu yandi magambo barakoresha bacika cumu mu kwangiza abandi bacika cumu Jonathan kandi wagiye ubyamagana ijambo rirya urakoze muvandimwe Joseph udusoza kuko tumaze ikomeza Jonathan ibi bibazo rero madam idamange yavuze byaya macakubiri ni ibibazo bimaze igihe twabibayemo kuva FPL inkotanyi zitera u Rwanda icyo gisirikare twarimo ibi byose mubone amacakubiri niko yarari ni nabyo byagiye bivamo kugenda hitwa abasirikare bakuru babonaga ayo mahano bakayamagana bayamagana bakagenda babica ni nabyo byabaye na nyuma y'intambara igihugu kimaze gufatwa hagiye hapfa abantu benshi ndetse n'abari mu bakuru ba FPL abenshi barishwa abandi barahunga aha rero ibi bibazo byose turimo tubona ntabwo ari ibibazo bishyashya ahubwo ni ibibazo bimaze kurenga imitima y'abanyarwanda kugeza aho havuka abantu aba idamange hakaza abantu nk'abakarasira hakaza aba ibi binyamakuru biha ijambo noneho umuntu wese ushobora gutanga ibitekerezo bye ari byo binyamakuru bya Rio Talk cya Gatanazi Etienne Kitumo Bavu TV noneho kubera amahano ya Kigali yamenyereye ikabisanisha noneho na Ingabire Victoire na Ntaganda Bernard kubera ko araba ukuza bukuri muri kiriya gihugu ibi rero icyo bivuze ni iki icyo bivuze nuko ibyo FPL yagumije ibeshye ikinyoma cyamaze kunanirwa eskariye cyarimo yarahagaze ubu abantu nta ucumba ibinyoma byabo ahubwo bitege impinduka zigiye kuzaza kuko Kagame we yapfuye mu mitima y'abanyarwanda kera yarabanukiye abavuga ngo ivone ngo yaravuze ngo Kagame yarapfuye Kagame asanzwe yarapfuye mu mitima y'abanyarwanda yarabanukiye yabateje akaga gakomeye n'ubu abantu bararwana n'ibibazo bya Kagame aha nkaba ngira ngo mbwire abadukurikiye batwumve rwose batwumve abanyarwanda nibareke amacakubiri ashingiye ku nzangano z'amoko ku nzangano z'uturere no kuri iki kibazo cya genocide ko Kagame yakoze genocide ku bahutu n'igisirikare cye utwo dutsiko twa bamwe muri abo basirikare twakoze genocide ku bahutu barabashutse bahanura indege bamaze guhanura indege bari bazi neza ko MRNDCDR isanzwe ifite urwango ku batutsi iri bwijugunye mu batutsi kica noneho bo bakabona uburyo bwo gufata igihugu bakica n'abahutu uko babishaka uko n'ubundi bari basanzwe bica n'ubasanze kubafasha mu ntambara nkanzwe noneho kuba babonye inzira abatutsi mu Rwanda FPL ntiyazanywe no gukiza abatutsi abatutsi babaye ibitambo baba urutindo FPL yambukiraho ifata ubutegetsi
irangije yubakisha ubutegetsi bwayo inkingi ya genocide kugira ngo ibugire intwaro yo kurasa buri muhutu wese uvuze ikitagenda cyangwa se uharaniye uburenganzira bwe abadukurikiye babyumve neza ni nabyo turwanya uyu munsi wa none ni nacyo cyaduhagurukije kugira ngo dushyireho Rwanda Truth Commission uko kuri kujya hanze ukuri Rwanda kumvikane buri wese avuge igitekerezo cye kandi buri munyarwanda ahabwe uburenganzira bwo kwibuka umuntu we yabuze mu mpfu nk'izo ngizo za genocide yakorewe abatutsi na genocide yakorewe abahutu twe twemera nubwo abandi bavuze induru ngo bategereje koroni zayenda twebwe byakorewe abanyarwanda twarabibonye n'amaso yacu ntawe dusaba kugira ngo atubwire uko tubyita uko niko kuri kandi niko kuzatubatura nitwemera uko kuri uyu mutu ukarishye tukawunywa tugafatana mu nda tukabwizanya ukuri nicyo kizunga u Rwanda nkaba ndangije ngira ngo mushimire Joseph kandi nihanganishe uyu muvandimwe umuryango w'uyu muvandimwe wiciwe muri South Africa ejo bundi uyu Bamporiki ejo Abdara n'abandi bose babuze ababo kandi twifatanye n'umuryango wa Kizito Mihigo twibuka uyu mwaka bamwishe kandi dusabe PDMA ihagarika ubwicanyi bwayo no gutoteza abanyamakuru no gutoteza abavuga ukuri nkaba ndangije mbifuriza amahoro n'imigisha y'Imana murakoze urakoze cyane Jonathan nshuti muduteze amatwi cyari ikiganiro imungu y'ikinyuma n'urwango muri politike nyarwanda igice cya gatanu aho twashyize ahagaragara dutanga ingiro dushyira ahagaragara intwaro za FPDM tugomba guhangana nazo arizo ikinyuma ubwo bwicanyi amacakubiri gukinagaza no guhoza ku nkeke ibyo byose tugomba kubirwanya kandi tugomba no kubirwanya muri opposition kuko uko muri cyo akomana ingasire niko dukora mwari kumwe na Joseph Ngarambe hamwe na Jonathan Musonera nshuti mwari muduteze amatwi ijoro ryizaho bize ni igitondo cyiza n'umunsi mwiza aho gakeye.